Nongere mbaye ikaze kuri mwe mwese mukurikira ibiganiro tubagezaho bitandukanye gendanye n'urukundo hagati y'umusore n'inkumi cyangwa se yabashakanye bombi. Kuri inshuro rero twabakusanyirije ibintu bigera kuri 20, twakuye mu bintu 50, ariko tubahitiramo ibintu 20 wakorera umukunzi wawe agahora akwirahira mu buzima bwe bwose bwa buri munsi, akajya avuga ngo umukunzi ni uyu nguyu n'ubundi naye narayobye. Ariko kandi hari abavuga yuko bigoranye guhaza ikiremwa muntu, ariko burya ngo byose bisaba kwitonda, ukamenya neza umuntu, ukamenya ibyo akunda n'ibyo yanga, hanyuma ukagira ibyo umuhitiramo kugira ngo mubashe kubagarira urukundo rwanyu maze rusugire rusagambe. Hari ibyo rero ugomba kumukorera, maze wabimukorera akajya agenda kwirahira, ndetse urukundo rwanyu rukazaramba rwose, rukazaba urw'ibihe byose. Urubuga www.involved.org rugaragaza ko hari ibikorwa by'urukundo bigera kuri 50 ushobora gukorera umukobwa cyangwa se umusore, cyangwa se umugabo akabikorera umugore we, maze urukundo rwabo rukaba nta makemwa, bagahora bameze neza. Muri ibi bintu 50 ariko twabahitiyemo kubagezaho ibintu 20 byagufasha kugira ngo ukomeze kuryoherwa mu rukundo rwawe. Ibi bintu byose uko ari 20 nubikurikiza nta kabuza urukundo rwanyu ruzasugira rusagambe, kandi muzabaho neza, muzabyara hungu na kobwa, mutunganirwe, maze abantu bajye babirahira bavuge bati urukundo rwanyu mwarukuye hehe. Icyambere twaheraho muri ibi bintu 20, icyambere twaheraho nuko mu gihe uri kumwe n'uwo ukunda, jya ugerageza kumubwira mu ijwi ryoroshye, ndetse akenshi nujya kumubwira akantu gasekeje cyangwa se kibanga, ujye ukoresha kumwongorera ngo kuko ibi bituma yumva ibizonga mubiri n'itandukaniro riri hagati yawe n'abandi. Icyo ni icyambere, tugerageza kumwongorera ndetse no kumubwira utuntu dusekeje, jya tumubwira umwongorera azajya yumva ibizonga mubiri, maze yumva itandukaniro riri hagati yawe n'abandi ahura nabo. Icya kabiri muri ibi bintu 20 twabahitiyemo muri 50, gerageza kumufata mu kiganza igihe muri kumwe, mugendana agatoki ku kandi, ngo kuko ibi bituma akwiyumvamo cyane, akanumva ko utari kureye, uhora umwegereye kandi umuba hafi cyane. Ngaho rero nababwira iki, agatoki ku kandi aho muri hose, maze muryoherwe n'urukundo. Icya gatatu, niba kandi yagusuye muhamagare mujyane mu gikoni mutegurane ifunguro, urugero nk'umureti, agafiriti, gukaranga ubunyobwa n'ibindi byose. Ibi rero ngo biramushimisha, kabone niyo mwateka ibiryo bitaryoshye ariko mwabitekanye yagusuye, azajya agenda avuga ati umusore ni uyu nguyu. Niba kandi uri umugabo, fata umugore wawe rimwe na rimwe umujyane mu gikoni, ubwire ngo ngwino tugende tujye gutegura ifunguro, muritegurane muzajya muryoherwa n'ubuzima. Icya kane, jya ukunda kumuha impano akenshi, ndetse wibande ku mpano ziciriritse rwose, kandi ujye ureba iyo atatekereza ko wamuha, ibyo bizamufasha, bizamushimisha cyane ku buryo azajya azongwa n'urukundo umukunda, azaryoherwa nabyo, uzajya umuha utuntu tudahenze, utuntu atekereza kutamuha. Ufata ko kabombo ko ku giti ukamushyire umutungure, rwose ndakubwije ukuri ko azakomeza kujya aryoherwa n'urwo rukundo, ntazigera kwibagirwa, azajya ahora gutekereza uburyo umutunguza impano apatanatekereje, kandi abona ko uba wabishyizemo ubwenge. Icya gatanu, kora ubushakashatsi umenye umwenda akunda muyo afite, hanyuma abe ari wo wambara igihe cyose muri kumwe. Menya ngo umukunzi wanjye akunda umwenda uyu, hanyuma numara kumenya ko akunda uwo mwenda, gerageza mu gihe muri buhure wambara umwenda ujya kumera nk'uwo nguwo, bisa uzaba umwisha umutima rwose. Icya gatandatu, numuramutsa jya umuhobera cyane kandi umwegere, kabone niyo mwaba muherukana vuba, ijya umugundira umwegere umuhobere cyane, maze azajya akomeza kuryoherwa n'urukundo umukunda. Icyo ni icya gatandatu. Icya karindwi, fata igihe umubwire mutemberane, mujyana ahantu kure n'amaguru kandi ihitaruye nko ku mucanga, mu ishyamba n'ahandi, azaryoherwa n'urukundo, azaryoherwa n'ibyo bintu uzaba umukoreye. Ku kintu ushobora gukorera umukunzi wawe
maze mukaryoherwa n'urukundo. Mbibutse ko turi kubabwira ibintu 20 wakorera umukunzi wawe agahora kwirahira mu buzima bwe ntazakwibagirwe. Kabone nubwo wava mu mubiri ukamusiga ahora kuzirikana ku mutima we. Tugeze ku kintu cya 8 wamukorera maze agahora ryoherwe n'urukundo mukundana. Icya 8 kiragira kiti ukunda kumubwira ko ari we wenyine wifuza kandi tamubeshya mu byo mukora byose. Jumubwira ko ari nawe wa mbere. Uti ni wowe areka nkunda. Ni nawe nkunda rwose. Nta wundi wandutira. Ni wowe wa mbere. Kandi si nkubeshya. Ukamubwiza ukuri rwose araryoherwa n'urukundo. Icya 9 fata kanya igihe muri kumwe. Umufate ku urutugu. Umurebe mu maso. Akana ko mu jisho. Nawe akurebe. Mumare nk'iminota 2. Mutavuga ubone umubwiye ko umukunda. Nibiba ngombwa unamusome utamuteguje azaryoherwa azakwirahira. Mbese ibi bisa nk'uburozi ubu uri kugenda umuha gake gake bwo kugira ngo umwiyegereze maze ajya gukunda anagukundwa akazi. Icya 10 kora akantu kerekana ko mukundana igihe muri mu bantu benshi nko kumusoma ku itama, kumwongorera umubwira utugambo tumusetsa. Icyo gihe azanezererwa rwose azumva ko umuhaye agaciro mu bandi. Nta wundi azakugereranya nawe. Na nubwo kabone nubwo haza abatereta ntago bagera ku rukundo waba umuha. Ibi bintu wabimukoreye. Tugeze ku cya 11 muririmbire. Kabone nubwo waba udafite ijwi ryiza ngo biramushimisha cyane. Jufata uturirimbo utumuririmbire. Kabone nubwo waba nta jwi ufite we biramushimisha cyane akumva araryohewe rwose n'urukundo. Mutumiraze musangire ifunguro haba mu rugo cyangwa se ahandi muri resitora wateganyije maze umutungura umubwira uti uyu munsi saa sita ndashaka ko tuza gusangira ifunguro ryacu rya saa sita. Ndumva ndibuze kunezerwa ndi turi kurisangira. Azanezererwa cyane. Iki ni cya 12. Icya 13 mufata akaboko umurebe mu maso hanyuma umusome ku kiganza. Nurangiza uhite ugishyira mu gituza cyane ugishyire ku gice giherereye mu mutima maze mvuge uburyo uri guteramo. Ibi biba byiza ngo iyo bikozwe n'umuhungu akabikorera umukobwa araryoherwa rwose arakwirahira aravuga ati umusore ni uyu nguyu ntagashora kukwibagirwa habe na gato. Icya 14 jya umusaba uburenganzira bwo kumuhamagara kenshi kuri telefone, umuhamagare kuri WhatsApp, ahantu hose umuhamagara umubwire uti ndagukunda, umubwire utugambo twiza azajya akomeza rwose ko kuyumvamo cyane. Icya 15 mu gihe wagize akazi kenshi gerageza gushakisha byibura iminota mike ujye ahantu hatari urusaku hanyuma umuhamagare wibuke no kumubwira ijambo ngo ndagukunda I love you azajya anezererwa. Icya 16 gerageza kumukorera ibintu bimwereka ko harimo ubwitange ariko wirinde kumubwira ko witanze wowe bikore hanyuma we abibone utarinze kubimubwira we ajya byibonera. Si ngombwa ko ikintu cyose ushatse kumukorera ko wamwitangiye wakimubwira. Oya mureke we abyibonere hanyuma azajya gukunda anagukundwa akaze. Icya 17 gerageza kumushushanyiriza ibyishimo byo kuba ari we muri kumwe mu rukundo ubimubwire azanezererwa azaryoherwa azajya kwirahira. Icyo ni icya 17. Icya 18 mufashe kwitoza kubwirana amagambo y'urukundo mu ndimi z'amahanga. Ibi rwose bizabafasha bizatuma muryoherwa. Icya 19 mujye mukorana gahunda zimwe na zimwe nko kujyana gusenga, kureba filimi, umupira n'ibindi bitandukanye ariko mwirinde kubana ahantu hamwe mu gipangu kimwe ntago ari byiza. Ahubwo jya umuhamagara umubwira uti ngwino tujyane gusangira, ngwino tujyane kureba umupira, tujyane kureba filimi, tujyane gusenga ndetse n'ibindi byose byahuza abantu umubwira uti ngwino tujyane azanezererwa nabyo. Icya 20 ari nacyo cya nyuma jya wibuka amatariki afata nk'ingirakamaro mu buzima bwe nk'itariki y'amavuko iyo umubatizo we, umunsi mutagatifu we n'izindi kandi umwereke ko wabyibutse, umwereke ko ubizirikana ndetse rimwe na rimwe namutegurira impano kuri uwo munsi azajya anezererwa cyane. Mbibutse ko twari twabakusanyirije ibintu bigera kuri 20 byagufasha kugira ngo ubane neza n'uwo mukundana
ndetse n'uwo mwashakanye mugirane urukundo ruzira makemwa mujye muhora mubanye neza. Ndabakunda cyane rero, mukomeze mukore subscribe kugira ngo tubashe kubageza amakuru atandukanye kandi arimo y'urukundo, iyobokamana, politiki ndetse n'andi makuru atandukanye yo hirya no hino ku isi. Turabakunda cyane, bye bye.